ubwo no wangu APR irasabwa gutsinda nta kindi bisaba no gutsinda match gusa ibyo kunganya wapi ntago bifasha cyangwa kunganya munganya gusa kubusa mujye mu penalty ariko kuvuga ngo muranganye kimwe kimwe 2-2 Ape ikisaga no gutsinda n'icyo cyakisaga. Imacha imitego. Akenshi z'umacha nini no muri zira tubona ziburayo n'ahandi. Kiba byawe bisa kubusa biragoye ko probability bura mupira amaguru abicyo ita probability nka bamwe babettinga barabizi. Biragoye kugira ngo match umunsi be 0-0 uyigarure none nyibe 0-0. Niyo bigiye muri iyo mibare. Iyi ngi ntabwo bwose nabizeza abantu ko iza kurangira ari 0-0. Irarangira ari imitego. Ibitego byo birimo bivuga ko nta penalty zihari. Ibitego rwose imacha kuko amaze kubona uburyo Adira ashobora gukina ntibishobora gutungura akiza amataka babiri kabanzamo mugongana na nshuti inosa nabonye uryo narubyukura garuka ku rwego rwiwe kimwe mu bintu bizaza kugora APR cyo cyo nshuti inosa agiyemo kimwe mu bintu bizaza kugora APR ngo z'abataka babiri niki igihe cyane ikipe idafite ikiramira muri iyi sezo iyihe ikipe twa Lyon Sport ngo gukina urya n'umuntu wi kurwana kurwana n'umuntu umwanya kangana buretse gato kurwana n'umuntu muri gukira nawe avuga ngo napfa napfa nibwo ejo ndo ndumutubwira ngo nendo bigarutse dusoza avuga ngo iyo utonge cyangwa tukagira indaya niwe ubabariramo indaya gutera induru wayifashe ku ngufu niwe useba wewe ugibashura seba Rayon Sport nk'ikipe kugeza mu championnat byaranze nta gikombe iteze amakiriro yo gusohoka ni kuri nwango nuko ekipe ya Rayon Sport itwara ikombe cy'amahoro igihe cyose Rayon Sport aramuka idasohotse muri uyu mwaka kafu nango ugende kuri ndese cyangwa se uko ipanga ekipe n'urya soko mu rushanwa yayo irahite ifata champion Rwanda idegrade uko imyaka itatu ishize ekipe ageze mu matsinda itongiye kugaruka so noneho rero tugeze ku mukino nyirizina Rayon Sport nabigarutse uko gukina n'ekipe nta kiperida cyangwa se dafite itakaza bigorana APR kuvuga ngo ije gukina abataka babiri ifite match attention eshatu nazo ziri decisive ifite match ekipe ya Gorilla Polisi ni ekipe yari muri shampiyona irakina izitekereza Rayon Sport izi neza ko ibyo ntabwo itabitekereje nabo bafana bari kubitekereza ntabwo itabitekereje zishyize imbaraga zose zishoboka ahita zishyizemo ni ryari ahita zishyize ni ryari ahita zishyize ni ryari abafana barakubitwa bako bitwikiza bararwanda ibibazo babafana baza kukibuga ngo baragira gute militari rakora hariya yiza kubihari baza barakubitwa baze rubusa se bakubitwa uri buze ku kibuga aza afite tike yuzuye none saru inama tubagiriye y'abakuru na yakuruye abantu bazashaka kwinjira haruri atayifite irabihari none se hari abafite gando guteza kavuyo sinakugiyibona ko kuri match aba hari abantu hari bashaka gusaba baba hari buri gihe bashaka kuburyo abantu baze kwinjira bukavuyo muryango waruguru batejemo kavuyo ibyo byo iyo yona organization yona organization ega ngiye hari ibintu bibiri wenda tugiye no kuri isije ati akenshi nagiye mbona anyway ku ruhande rumwe ndabumva niho baba bategeye amakiriro ku muryango wa stade Lyon Sport ariko les antecedents zose zagiye ziba zishingiye kuri stade usanga zituruka kuri Lyon Sport buri gihe niyitangiza ibibazo kuri stade reka nkubwire isaga y'abatoza kubishyuza sibyo abatoza b'amakipe ubundi byari bizwi ko batoza rwose umutoza w'ikipe yo mu kicyo cya mbere ntabwo yishyuraga kuri stade Lyon Sport so yishyuye irabishyuza biteza ikibazo bigera no ku mutoza wa Rayo wari ariko ntabwo cyo kwishyuzwa samu abantu bita abakinnyi abasifuzi usanga akenshi Lyon Sport niyo bitangije sibyo ejo bundi match ya Kiyovu ndabyuka nabibonye n'amaso Mache APR na Rayo ibanza okwi muzamira umutyaba baraje Rayon Sport yabirukana ngo wabwe uto mukigande baragenda rwose mugende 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 wabwe mugende mugende baragenda sibyo wabwe ati mugende mugende urumva no kuvuga iki no kuvuga ngo Nibyo abindi ngo rwishigishiye ararusoma. Sibyo? Ariko nanone ngewe rwose iyo biba bishoboka nari gusaba rwose APR igacinkwa nizamu. Sibyo? Kuko hari icyo bita kwicisha isazi inyundo. Sibyo? Hari ubundi ikindi kintu cyoroheje wayicisha.
ariko kubera ko ushaka kwipfa cyane ukayikubita inyundo n'umuntu amerika hano cy'urupfu reka nkubwize ukoreje maze imyaka n'imyaka ndebe yiderbi ya Apeli na Rayon nibwo bwa mbere Apeli yakoreye ikintu Rayon Sport kikayikomeretsa bya nyabyo kubera itike ikakiburira solution ikakiburira igisubizo pe urabona ko bareyo bakubise bakonje Apeli fite uburyo abafana bawe baza kuza kwinjira urumva Apeli nacyo gifite cy'amafaranga kuvuga ngo ako twabigarutse ibyo ngibyo tujye mu mukino abareyo ubu ngubu no kuza bicira kuraho uyabonye abareyo batangiye kuvuga ngo tuzisuganya harimo abantu bacu bafite amafaranga ushake nk'abantu 300 byivuze babahuriga banya bo 300 barahagije baje hariya bishure miliyoni 3 bishure miliyoni 3 ya mashi warabonye kunabamize niyo barabahuriga 300 se ntabwo bakoma ari amashi ari amashi afite kunara organize kirangira amafaro zari ariko rero icyo ni kimwe impamvu mubwira ngo byabagoye banyuzaga mu kiyagara baho tuzayagura tuzabereka ngo score izayabaha ngo yaravugaga ngo nawe yabyinjiyemo ngo amafani club ni ibintu barimo byo gushaka solution kuko ikibazo cyari gikomeye sibyo nukuvuga batekerezaga icyo gukora bakibuze ikipe transport byafana biraza kuyigora ariko nukuvuga iki bageze aho baravuga batireka duhebere rwaje ese ubundi bihagaze bite kubareyo hari izera zose zarakozwe nta cyabayeho cyo kuba abantu baza bya rusange igihe cyose fan base ya Rayon Sports ariho kwirwanaho amafaranga kuri uwo munsi abareyo biyakiriye baravuga bate okay reka twisuganye tumotive abahungu bacu ababoneka baboneke ababura prime ifatika ejo baramaze kugeza miliyoni 5 muri kakanyenyeri bubikana kanyenyeri aho kwinjira muri match bo bakanda kanyenyeri ka prime yawe cyangwa se kubafasha apana abafana ubyumve neza nukuvuga nukuvuga ejo sicyo gihe yo spare kugeza ejo kugeza ejo Rayon Sports yari maze kubona miliyoni 5 zirenga z'ubufasha APR yari maze kwishyuza amafaranga atagera ku 1900 ku matike urumva rero kugurisha amatike atagera ku 1900 Rayon Sports yo iri mikoteza hafi miliyoni 5 ugereka n'abafana ariko icyo ndavuze uhuriye no kuza kureba match ahubwo za prime ariko icyo bisobanuye ni abakinnyi barebara na gatuzi kugeza icyo gihe Apeli iri mu nyungu kugeza uyu munsi Apeli yakumiriye abafana niyo mpamvu nkubwira ngo icyemezo yafashe kirakomeye kuri Reyo oya Apeli nta nyungu yayihannye igihano cyo cyagiye koko turacyemera ariko nta nyungu muri icyo gihano nta nyungu ya sport irimo nta nyungu y'amafaranga irimo nta nyungu y'ikintu na kimwe inyungu y'igihano nyine irahari ndavuga ngo intego buretse ndavuga intego ya Apeli ijya gufata iki cyemezo uremera ko yayigezeho Apeli ndabona bafana batangiye kugera ku kibuga benshi baje bararirira buzuye ndabona batangiye kugera ariko icyo gihe mvuga ntabwo Apeli nta kintu na kimwe Apeli yuko nyine yeretse resiporo ko ifite nayo inkoni yayikubita ikayumvisha ibindi byajyaga biba abareba ukumva hari ukuntu bari kuresista iki gihano cya Apeli ikoze ni igihano gishobora kuza kuba imfabusa nakanyafu katandatu mu gihe itatsinda umukino kiraba igihano cy'urwenya cyo kuzahora isekwa niyo mpamvu navuze ngo gukina yihanye kukirabura irabibuza ingata ni iki bonye n'igisabo cyo kuyikora ni ukuvuga ngo iraba yabuze amafaranga iboneke ibure n'insi iramutse ariko ibonye byo amafaranga ho ibyo byihorere ejo bari mwabaze kwitesha ngo ntiyashaka cyane ko ni yarambirije ntabwo wabo yakeneye ushyire ibintu cyo yarambirije mu mare yabo uyu munsi
Ukuri bintu no byo konga penisha kamafaranga. Ni kimwe mu bintu bizatuma Peri itazigera itera imbere ngo ije ku rwego rw'izikipe zindi zo mu karere. Kuko hari gihe izikipe zose nabira bya fair play nabyo muziko no muri Afrika bigenda biza buhoro buhoro. Niba ushaka guha mu myaka 10 Peri zaba ari ikipe kazi. Uyu musibakire mu kwinjiza no kwinjira mu kucuruza imyenda muri broadcasting right ibintu nk'ibyo. Uyijyana ko ngo Minadef izatanga bije yaya. Hari gihe kizagera ikipe nk'izo ahubwo bazangira. Ese kuki tari guca menshi? Kuchari ya menshi riguche za rimo hito mocho Nimi na akakanya Kuchitari ya mjubaka Yabuga ati mira bizagira hito Aperi Musi binu ni bibiri Macha ni rangira Haza kwa ni binu bibiri Haruko Reyo iza kuba inezerewe Aperi ikajya mu Kangaratete hano kuba Aperi zombi n'izinezerewe icyo cyo n'izindaho uko yatsindwa kose icyaba cyabaye cyose nta mumaro Rayon Sports itsinze Aperi Aperi igomba kubabara Aperi itsinze Reyo irababara sibyo ariko tuvugishe ariko kabiri tuvugishe kore uyu munsi mu nzira zose Aperi nubwo bavanga racyafite amahirwe make ariko iracyafite amahirwe kuri champion arahari sibyo arahari kuko ni ya mbere rega ni ya mbere ni ya mbere wiyaya imbere ya mbere Rayon Sports imaze imyaka 3 itaratsinda mukeba ako nagahinda gakomeye twarashize abareyo barababaye n'ubwo ibyo bintu rega kubibona biba byonyine barikumbuye niba biheruka niyo mpamva adiri niyo mpamva adiri uyu munsi Rayon Sports iri Aperi iri mieux placé urumva yo iri ahantu heza kubona byombi Rayo nirimo ishaka kwambura cyacyubahiro Aperi ko Aperi yo ikimaranye imyaka 2 renga sibyo ni ukuvuga iki Rayon Sports president wayo mbere ko champion itangira yaravuze ngo ibikombe nibi bido birahari niyo mufika yifite ayifite abatse turashaka byombi nejo bundi nako nanubwo ari nejo bundi rekana tuzerekana ngo yo yerekana uyu pakti yawo navuze ati turabishaka akubita ku meza atya ati sibyo uyu munsi kimwe byararangiye ikindi nayo birakomeye ikindi ni uyu munsi ni kufa kubona ni ukuvuga ngo Jean Fidel atarenze hano ye baba we birameze bitereje atarenze hano Jean Fidel yagombye kuba uwa mbere ahubwo mu bagenda kuko iyi match yagombye gusiga ingaruka zihuse abare barabyitegura SWAT komite yo kwigendera umutoza ubwo nibyo biraza ko ari ibindi abakinnyi bamwe na bamwe kuri Reyoho uyu munsi yaba ari ariko Serge ari hari kize bwo bita ngo ariko ari nuva bita ngo ni Gihonome yaba ari ngirangira ryabo Serge ari kize bwo uyu munsi bitagenze neza cyaba ari ikibazo nibe na perfite cyo nakwitigarurira ni ukuri burizo niyo mpamvu rano bakabatereka niyo mpamvu navuze yuko ukeneye ki Rayon Sports kuba Aperi ikina no mudafite kitaka kandi ngo ni ngaru uyu munsi ko Rayon yatsinda cyako bizongera bitegereze finale ya kasa icyo bivuze match ya Aperi matchare na Rayon Sports tuvugishije ukuri abafana bari factor taka champion ikomeye cyane tushaka ni cy'amahoro bagize every game we have stressed ariko yurebye nk'ibintu keva kora imbere y'izamu agatumura umupira nko muri metero 100 cy'izamu cyagitambuye ati umukinyi ukomeye mu Rwanda amahirwe inshuro zinga imbere y'izamu agatumura umupira umuntu wa Brazil agasigarana n'izamu agatumura umupira uko mureba ko nk'uyu sibyo iyonana so ziriya match byibuze bibiri ara wamubonye Yati yavuga ati ngibi ngibi ni bibi bibiri bikopa hano ni yo video ariko abati ariko abayobozi ni bari kutamenya umupira ari byo bipasamo miremire kandi iyi video izasubizaho cyavuye bikabikimaza iyi video izakomeza mpaka nuko tugira abantu batajya muri sport batabantu bantu bakena za film ibano ba bamakuta niba ari bamakuta baroko kuzajya bakinamo na comedy iyi ni comedy nziza yaryo ikanagurisha ibikombe arabibara nkuko ubara izi baro ziri hano imbere yacu ariko urumva njye impungenge mfite kare tujya mu mukino abafana bakinye rori ikomeye kuri iriya match or kuri Aperi wabonaga pe abafana ari bake cyane kuri match sibyo pe ni banagaragaraga cyane ntabwo bagaragaye abareyo baraba nize bakubita ikintu bita pressing y'abafana ba Rayon stade barayiterura Aperi ukagira ngo yakinye iri mu bihano urumva so
ibyo rero byose apere uyu munsi ricari kabirebe kavuga iti icyambere iyireyo iraza yiyahura n'amahirwe yawe ya nyuma uyu munsi uyu munsi sibyo icya kabiri twebwe turananiwe twakinye matche ebyiri zikomeye sibyo icya gatatu abafana babaye impamvu ikomeye cyane y'imyitwarire ya Rayo kuri matche ibanza kuko ibazo by'abarugukisha kwa none n'iki byabona ko byakagombye ko byahise bituma ikipe isubira inyuma kuko byagenze twahikura dute aha hantu turahikura dute kuhikura rero rimwe na rimwe umuntu akaguha impamvu impamvu yo guha impamvu akaza gacati cyami 150 abanyamakuru 180 tayari bamaze kwemererwa kwinjira muri match ni 180 rwose navuganye na Tony Kabanda nkubazane ibyo numva by'abanyamakuru 10 n'ibyo haraje igihuha ngo babasomereye umutoza ndabona babandi turaza kubereka umva ijambo yakoresheje yamwiye ngo ni babandi n'ubundi baba bashaka ibibazo ubwo nibyo bifuzaga none babonye bose twabemereye batangiye kuzana polemike abanyamakuru 180 abanyamakuru Silvestre Uwizeye Imana niwe wa 180 Bonheur Iranyumva n'uwa mbere urumva n'ukuvuga ngo kumwanya 59 ndahabaye n'ukuvuga iki urebye Delorema ibyagiye biba mu byukuri ngenda kondana icyemezo cya PL kiraremereye pe ibihumbi 10 ni byinshi kumufana kumunyarwanda ushaka kureba umupira yego sibyo rwose wenda byari kureba ubundi byigwa bikagira ariko ku rundi ruhande kwavuga uti okay iyo hajemo ubukeba hajemo guhangana hajemo gushaka intsinzi umuntu yitabaza igishoboka n'ubwo nabo bakubwira bati natwe bashyiraho itike ya 5 n'iya 50 twari ukutunaniza bananije abafana bacu ntibaza kandi ababo baraza bafite uburyo biyaranje wenda dufite amakuru ni naho gena nakomeje mvuga nti federasiyo ibize kuba ariyo mpuruza ya nyuma ikintu nk'iki ntizongere kugaruka rwose ugiye mu mukino nyirizina ibiciro bigeho bimenyekane ibi mpuruza ariko n'iyisaga yaje gukurira ibi byose kuko no kuri kintu byabayeho nibyo byo kuvuga ngo abatoza ntibarebe abakinnyi bamwe namwe Ferwafa agombye kuba kiriya ikashyiraho imirongo yo kumenya ngo ninde muntu yinjira kuri match kuri finale se ku mukino wa nyuma bari ibintu ni umuntu kinye wende ikipe y'igihugu n'umuntu wagize gutya na gutya bakabakora nibibaranga ibyo bintu ferwa kare ku mukino wa nyuma byo kwabikomerega umupira wacu turaziranye twese tujye ku kibuga ubwo tusanganikana ubuse ntuntu uja kujya kureba kuri stade utana muhamagaye kamusa no kubera ko nta mirongo ihari hajeho imirongo nta mirongo ngenderwaho kuko birababaje kubona Eric Nshimiyimana narabyiboneye n'amaso yanjye Eric Nshimiyimana aza kuri match y'Amavubi bakamwangira kwinjira gataha Eric Nshimiyimana umurejande watujye mu gikombe cy'Afrika wakiniye ikipe y'igihugu igihe kingana gutya Karekezi intambara ikaba n'abandi benshi bakiniye Amavubi bakaba ngo uyu mukinnyi n'uyu umuntu n'uyu yemerewe kwinjira kuri stade umuntu ufite karitsi n'izi yemerewe kwinjira kuri stade izini n'iri umuntu wakiniye Amavubi agomba kwinjira uretse rero ibyo byo hanze ya match tujye muri match nyirizina buri match ivuze iki ku ruhande rwo hanze ya match tujye muri match ya nyayo bitazijya n'ubundi bizahoraho igihe hari match ya Pena Rayo none tuzavuga byinshi azaza ibintu bitigeze ubushize hakaza bishya tujye mu ndani nyirizina bishya by'amatike azaza ibindi utahazaza ibindi 5 cyangwa bingahe tujye none mu ndani mukino twabonye icyo uvuze ni Rayon Sports idafite akagozi karayicikanye n'ubundi yari yaragiye ikambakamba idodado dari ugukukuza ese igeze habiranze cyangwa se irambukse itegereze Kasambungu wenda bizaba ariho kuri finali ni APR ikiri mu bikombe bibiri byombi ishobora kuburira rimwe cyangwa ishobora gutwara rimwe kimwe cyangwa kimwe cyangwa se ikabitwara byombi ibyo biracyashoboka nuko ngo rero
no mukino byo kuvuga ngo batekereje izindi match oya oya buriya ntabwo umutoza wa Pirates yuka gutekereza match ya Gorilla oya match isa ni yabaye kuko Gorilla kuko ishobora ko yakinye Bugesera yafashijwe nibyo biravugwa ariko bikabibi uha wenda vuge gutyo ariko umupira wacu turaziranye twese tuzi ukuri kwa kuri Police na Kigali twaraye tubonye ariko bavuga ngo ni urugamba Pirates tegereje oya twaraye tubonye after Police na Kigali imbere twaraye tuzibonye oya ibyo ngibyo nitwe tubitekerezo nk'abanyamakuru nta mutoza ariko nitwe abanyamakuru nyine ndavuga abatoza ntabwo bwo Match hari ni yakina. Baraje gutegura se match. Abatoza bo mu Rwanda se cyangwa kuri rwo muzamo. Ubu hose bundi niko bakora. Crop byagenze bitejo muri kwese Johnson. Yavuze bibaho ayo makosa barayakora. Ni amakosa ari kuri bibaye bibaho. Hari ingingo yatakaje match yabugiye. Ushaka kwita amakosa ariko arabipanga. Yatakaje ikosa ari ikosa ya Bugesera yicaje abakinyi batanda. Ikosa ari ikosa bitewe n'ikiza kuvamo ari ari kwabonye gosha. Shoza ari zo nyine. Arenze. Hari ingingo shora yakoze. Oya ntabwo ari yo. Gutakaza pichu. Ugeje kuzikina zo. Ugatakaza. Yatsinda Bugesera uyu munsi yabimeze bite? Yatsinda Bugesera agatsindwa na APR none munsi abarusha APR amanota abiri agatsindwa na APR yatsinda bita bayabona bagahagarara ko Pichu yaje amakarita abiri cyane kuba yari umukoreho Abedi afite amakarita none se amanota ntangana atatu ya Bugesera byihorere urumva ko ibyo turi kwabiri ariko ikibuga cyo mukanya kirategereje gitegereje umukino zo kutuzanira byinshi giye kubwange ku busesengu bwanje umukino wahawe umusifuzi utakagombye cyo nta kivu twarakivuze nubu na buduru buri busifure afatanije n'uwitwa nibarinde none ati na Hamis Safari witwa Hamis Safari n'uwitwa Bwiriza Raymond ariko ariko abareyo njye winama nabagire nibareke kubyishyiramo cyane kuko ushobora gusanga ahubwo ibivuye muri match binatandukanye nibyo batekereza ahubwo umusifuzi kubera pressure afite kubera ibyo bintu bahera bimuvugwaho ahubwo ugasanga anabogamiye kuri reyo so nibagire icyizere biragenda neza nge ndumva ricyo ariko Abuduru nawe uyu munsi niyibeshya niyibeshya Abuduru akongera kugira ikintu akora ambabara hita asezera mu mupira mu Rwanda iki ni icyizere hawe atakagombye abaye nka bamwana w'ikirara batubwira muri Bibiliya ura yaragiye akora ibimanyanga yose araza ahabwa amahirwe ya nyuma Abuduru nawe kuri cyane cyane ku isura ya APR n'andi makipe navuga ngo wishe izina ryawe bihagije utakaza icyizere mu bafana uyu munsi wagombye kuba ariwo wanyuma wo kwigarura byongeye kuba rwose nuko umupira wacu tutamenye ntiyakagombye kuzongera kugaragara kuri yagombye kwisezera yaba ari amahirwe ye yanyuma yo kwigarura wowe amahirwe yanyuma oya na sifre neza ntabwo namwifuzaga ku giti cyanjye ko no mukino mu kibuga karenze kipe zombi bitewe n'abatwanye mu mugice umukino ubanza bitewe n'umukino twabonye kuvuga ngo biragenda gutya mu kibuga hagati ntacyo twabonye match ibanza ariko mwebwe ari na principe najya nemera ni ibintu bivugwa cyane kandi rimwe na rimwe n'abanyamakuru tukabivuga iyo mukino wishye umukino ugize urute none iyi ni derby iyi ni derby urashaka kujya kureba abantu ntawemerewe gukora ikosa nta musifuzi wemerewe gukora ikosa nta mukinnyi wemerewe gukora ikosa nta mutoza wemerewe gukora ikosa wowe urashaka uyu muntu ajya gukina ibintu biryoshye biryoheye ijisho iyo ni intambara ni urugamba bagiyeho mu nzira zose utsinda ni urebwa zitarimeze kwiba abaturage byanyuzemo abaturageze mahirwe niko navuga amahirwe undi atakagombye guhabwa ndavuga ku giti cyanjye cyo kugaragara kuri uyu mukino ariko nayakoresha yigarura mu murongo nayakoresha yigarura ikize n'ikize ko atari namukuru cyane wasanga gifite nk'indi myaka 5 ingaho imbere kuzayisifura yose rero uvumwa nabwo ntekereza ko ari icyo kintu cyakaba abareye baramuvuga iki kandi ubutumwa kuri canaca y'icyo abareye niyo mwemera kubera ibyabanje abareye bo ni bamwemera ntabwo bamwemera kandi nawe urumureyo ntiwamwemera abapere baramwemera se icyane